ubwo Juba Yeze yasuraga umusore byatumye hati karisu. Yesu! Kubera kujya amavuta menshi n'ifiriti nyinshi byatangiye kumva ashaka gutangira kusura abahungu muri ghetto. Juba Yeze yasabaga umuntu ukora ama audio n'ama video n'ama clip ngo amukorere indirimbo ngo yemeze Juma none ngo yamwereke ko none ngo amurenzeho byatumye umuhungu namutura hasi. Ubwo umuntu yamubazaga ngo ufite amafaranga Juba Yeze umukorere indirimbo ushaka kugira ngo yemeze Juno. Juba Yeze ati nta kintu mfite. Mbona mwamwirukanka muri hiti mushaka kumenyekana amafaranga mukora muri hiti muyashira he? Ako kari agaciye mureka dukomeze inkuru. Weza kimara kuvuga ngo n'amafaranga ufite ubwo ni bw'umutipe yamugaragate rero kakubaye ufite ibyo binyumba itanyuri. Ubwo Juba Yeze yatangiraga kubwira uwo mutipe ati njye n'amafaranga mfite kandi nta nubwo barampemba ati na YouTube nakoze nagiracamo. Sinanubwo ndaba n'icyamamare cya danete burya baragatwiko mba ndi kugira ngo ndebe ko nabona icyo ndarira. Umutipe ati hano ntabwo ibyo bikora muri studio we ati iki cyuma se urabona narakiguze amavuye. Iyi shapitire reka tuyihinire ahangaha. Indi shapitire ya kabiri noneho y'ukuntu noneho na mukuru wa Juba Yeze yabyivanze yaraje tu nawe arimo ukuntu yaje nyine bambara muhuruza bamubaze bamubwira ati habaye iki umwana we afashwe ku ngufu cyangwa tubonane muri shapitire ya kabiri rero ca kandi mukomeze mu flowing kandi akurikije ikimenyetso cyo guteranya hejuru.